Bakunzi ba Renaissance 5 TV, turabasuhuje. Ikaze kuri YouTube channel yacu. Mwibuke kandi gukora subscribe, like, share na comment. Tugarutse n'inkuru ya Andrew, episode ya kane. Duheruka Mugabo ari gutaka Cyiza no kwita amazina meza umukazana we, mugore we. Bwarakeye mu gitondo, mama Andrew abyuka mbere y'abantu bose, ategura ifunguro rya mu gitondo. Abana nabo babyuka bajya gukora amasuku, baganira, dore ko bari baraye batabwiranye amakuru. Andrew yari afite utubazo twinshi, abaza ibyiza biba mu mujyi. Ese mugira ibiti by'amapera? Avoka se zibayo? Nako mugira imineke ihisha? Ariko se mwayikura he? Mujya gukururuka ku mutumba? Banyuzamo bagaseka, wabonaga abana bishimye ku maso, banafite amatsiko yo kumenya ibyo mu cyaro no gukora uturimo. Ehe, dore imbwa! Iyi mbwa ko ari nziza! Abanyamujyi namwe muri urwandiko ye! Iyi ni ihene. Bakomeje guserereza Nshuti utari uzi ihene, baramwiraho akarahava. Mama Andrew nawe yakomeje guhugira mu gikoni. Haciyemo umwanya muto, Mugabo arabyuka, asanga mushiki we mu gikoni. Atura amahoro, uracyakunda guteka nka mbere? Ni amahoro, wowe se wasinziriye neza? Ntabuzwa n'iki gusinzira neza naraye kwa mushiki wanjye? Si ugusinzira, ahubwo nanarose. Mugabo aramubwira ngo yasinziriye neza. Nuko barakomeza baraganira. Bakiri muri ibyo, bumvishe urusaku hanze, basohoka bajya kureba ikibaye. Mama, urampora ubusa, mama, urampora ubusa. Nshuti, ubundi so yatuzanaga muri iri curaburindi aje kutumaza iki? Urabona aba bana nako tuvura ivundi muri gukina nabo, ntiboga, ntibamesa. Ubundi indwara muri bukure hano umuntu azamenya azivuriza he koko? Mbese isi ari he? Niko isi ari he ngo ansobanurire ahantu yatuzanye? Mama Andrew niko yarebaga ibiri kuba yumiwe, yibaza byinshi. Mugabo yagiye ajya gukiza umwana, ahageze mama we aramusimbukira. Sobanurira iri cuba n'ibindi watuzanyemo, sobanurira kutavuga, sobanurira ni wembaza, nta wundi. Mugabo yafashe umugore we akaboko, amugenza gahoro, ati tuza mugore mwiza, aha turi wahasanze abantu, nibo bahatuye, si ibisimba. Ihangane niba utayishimiye, ariko niwe uyerekana uko uri. Genda kwinginze wowe ukabyara we. Umugore yakomeje gusakuza, gusa haciyemo iminota aratuza. Abana basaga n'abaguye mu kantu, ari nako bahoza mugenzi wabo, bati Nshuti, ihangane utubabarire kuko twagukoresheje imirimo udasanzwe ukora iwanyu. Tubabarire, ntabyo twari tuzi. Muhumure mama, niko yabaye, ibi ndabimenyereye, ntimugire ikibazo. Ahubwo muze tujye gukina. Bose bongera kwishima, bagenda biruka. Mama Andrew yinjiye mu nzu, ubona ibibazo byamubanye byinshi, ahingukaho umugabo n'umugore we bari, ati muri amahoro? Bose bararebana, habura usubiza. Umugore wa Mugabo ati uyu musaza wawe nako ngirwa mugabo, yakabaye umugabo nyamugabo, ntiyakatuzanye muri ubu buvumo. Ubu wabuze aho watujyana utatuzanye muri ibi byondo bigeze umuntu mu mutwe? Ngo nanjye narashatse za bagabo ye, naherekeje abandi. Mama Andrew byamubanye ibindi, agahinda kaba kenshi abonye ko umuvandimwe abayeho. Adashidikanyije ahamya icyatumye abona umuvandimwe we atishimye. Ubwo bakubitanaga amaso bwa mbere, mama Andrew yakomeje kwiganiriza mu mutima, nako byarenze kwiganiriza, avugira hejuru cyane. Ayita umugore ni agashitani. Mwana wa mama, ngufashe iki? Ngufashe iki koko? Ariko se ngire. Akimara kuvuga atyo yagiye kumva yumva urushyi ngo pa!